Iriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za FreeFarm TV. Reka twizere ko aho muri hose mumeze neza. Inkuru tugezeho uyu munsi ni y'abasore batatu bakurikiranyweho ubujura bw'ibikoresho bifite agaciro gasaga miliyoni 19 z'amafaranga y'u Rwanda. Mukomeze mudushyigikire, mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha. Iriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'inkuru za FreeFarm TV. Reka twizere ko aho muri hose mumeze neza. Inkuru tugezeho uyu munsi ni y'abasore batatu bakurikiranyweho ubujura bw'ibikoresho bifite agaciro gasaga miliyoni 19 z'amafaranga y'u Rwanda. Kuri wa 13 Nyakanga 2021 nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rweretse itangazamakuru abasore batatu bafashwe bakurikiranywe kwiba ibikoresho bitandukanye by'Umunyaturukiya. Ibikoresho bakurikiranywe kwiba harimo intebe, amatapi, frigo, icyuma gishyushya ibyo kurya, hamwe n'imashini itsindagira umuhanda, byose bifite agaciro k'amafaranga y'u Rwanda miliyoni 19 n'ibihumbi 200. Abo basore bafashwe harimo Uwimana Jean Paul, Nsengimana Damascene na Ndatimana Anacleti. Bakurikiranywe ibyaha bitatu birimo kwiba, ubuhemu ndetse n'icyaha cyo guhishira ibintu bikomoka ku cyaha, bikaba bihanishwa ibihano bitandukanye. Igito muri byo gihanishwa igifungo cy'umwaka umwe, mu gihe ikinini muri byo gihanishwa igifungo cy'imyaka 5. Uwimana Jean Paul wakoreraga Umunyaturukiya akazi k'izamu avuga ko shebuja yari amaze igihe kigera ku mezi 2 atamuhemba, bityo agahitamo kumutwarira ibikoresho kuko ngo yabonaga n'akeza ke. Ati kwiba si byiza, ariko icyabineye ni umukire wanjye nakoreraga ngiyanyicishije inzara, ndavuga ni nakeza ke n'ubundi simeze kuzakira, kuko yarazaga uko aje kansigira 10 cyangwa se 5, nyuma najya kumwishyuza akambwira ati ayo naguhaye yose yabare nayateranye amasanga nayamazemo. Uwimana ngo akazi k'ubuzamu yagakoreraga Inyarutarama, ari naho avuga ko yahamagaje imodoka bagapakira ibintu bakabijyana mu murenge wa Kinyinya, nyuma bakaza kubihakura babijyana mu karere ka Kicukiro, ari naho baje gufatirwa kuko Umunyaturukiya yari yamaze gutanga ikirego muri RIB. Ismaeli Umunyaturukiya ukora akazi k'ubwubatsi ndetse no kugurisha ibikoresho bitandukanye, avuga ko nyuma yo kwishyura umuzamu we umunsi wakurikiyeho yakiriye telefoni y'abaturanyi bamubwira ko amatara arimo kwaka, ko bishoboka ko umuzamu yagiye. Ati twaraje n'umushoferi wanjye turinjira dusanga adahari, dufungura urugi rwo mu bubiko turinjira dusanga byinshi by'ibikoresho byibwe, nabwo twagiye kuri sitasiyo ya RIB ya Kinyinya tugatanga ikirego. Hari ku itariki ya 7 Nyakanga 2021, nyuma y'amasaha 28 batubwira ko bamufashe kandi bagaruje ibyo yibye. Ismail avuga ko bakuyemo isomo ryo kujya bakoresha abantu bazwi kandi bizewe, kuko gufata ibintu by'agaciro ukabibitsa umuntu ubonye wese ari amakosa bakoze. Umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Thierry avuga ko nta gisobanuro na kimwe umuntu yagira yitwaza ko cyatumye yishora mu cyaha kuko abagomba kukiryoza, ariko kandi ngo abantu barasabwa kwirinda kugura ibyo batazi inkomoko yabyo. Ati turasaba abaturarwanda ko bagomba kwirinda kugura ibintu batazi inkomoko zabyo, kuko iyo bije gutahurwa ko ari ubujurano bibagiraho ingaruka. Hari ibintu hano mu mujyi usanga abantu bavuga ngo ni imari ishyushye, iyo mari ishobora kuba yibwe ikaba yakujyana nawe mu nzira zo gukurikiranwa. Iperereza ngo riracyakorwa kuko ngo hari abandi bihishe inyuma y'uyu mugambi batarafatwa. Murakoze mukomeze kudushyigikira, mukanda like na subscribe. Imana ibahe umugisha.